cyaratangiye imvura iraguye ya badge cyatawe n'amanuma y'amanuma 53 okay bye kuko n'abamenyereje amalife ya zino saha ku bantu ba Los Angeles time so thank you guys for joining me ndabona amaze kugera mu 1637 thank you ku bantu mfite televiziyo iwanyu mushobora kutureba kuri YouTube kano kanya ndabasuje mwese le divine la patronne le divine ça va anti makuru ndabasuje mwese rero muraho neza nshuti abakunza abafana ba Eric Semungu amahoro amahoro especially LGBTQ family mbanje kubasuhuza aho muherere mwese mu bihugu bitandukanye ku isi hose amahoro n'imigisha by'Uwiteka bibane namwe mwese mukunda cyangwa mufana Eric Semungu ubutumwa bugenewe abantu bahangayikishijwe n'ubuzima bwanjye nuko meze kugeza ku munsi wa none no kumenya ukuri kumenya ukuri ni byiza ko hari abantu mu nzirikana first of all no kuri ndabashimiye ko hari abantu mu nkurikirana mu nkunda abantu muri gura badge thank you umva champagne dore cyaka kirishije shangazi ubwo zere yanjye ni waseme ngo gmail.com sinjango mbibutse nabizi shangazi burabiza abakobwa dukunda amafaranga abakobwa murabizi Nesse buzima bwiza wa utafita amafaranga mugomba gusupportinga shangazi nesse shangazi za buzima gutu buheze gute gutam support mugomba gusupportinga shangazi eh yaya anyway so arena java kireti abantu mwese mwahagajije n'ubuzima bwanjye kuri kumenya ukuntu nameze ukuntu meze cyane byiza ndabwo sibona meze nesse toto ni toto reba yakati ukuntu meze reba do vitamine No, Kigali mfashe neza ndi kurya ibiryo bya organic mvugira ngo ijambo organic muri comment mvugira ijambo organic muri comment kugira numve ko mukurikiye kuko ni nataza kumva ko mukurikiye live ndaza kuivaho hano you know so abanyamakuru rero first forum mu Rwanda nabonye abihera mu mwaka wa 2023 muranuka muranyandagaza mwaherekera 2024 nyenda mbareka Muranse bya mvuga umugabo wanjye ngerekesha umugabo ujyasigara imitungo munse bya kagira ngo igihugu mbamo Amerika ni igihugu kitagendera ku mategeko mburanja nyamara bankababura gaciro muranse bya ngereka afata abana batujije imyaka ngo bafata abana ku ngufu ngereka bamukati imyaka 25 ngereka nica nkibaza niba ndi ari kaida niba ndi igiki ku buryo ndi kebe kidafatwa ngo gihanwe bye burabura nuko iko imana ibintu munse bya imana izajya ibahana nuko Anyway, so organic. Umuhorake organic, tetat organic, nyirarukundo organic. Thank you. Ndabona ko mukurikije kwe. Hey YouTube ndabona muhageze abantu benshi YouTube. Yes. YouTube mwandike America se mungu mweta mumbon. Vitamina vivi. Aha, vitamina vivi. Ati kubita boskani bis boskani muhungu wanjye sava boskani wicaye kumufure cyangwa n'ijya bindi byawe abantu bamaze kwangaye ndabona amagize kuba 1960 okay so rero tuyoganira ku bintu byinshi bitandukanye ndabizi mama mutegereje imiceri harima ingabire sava ingabire umva mukomeze mugure bace aha vitamina vitalo umva Kasha puni inerike se muhungu bifatanye muhereza champagne dorese shangaza ari mujyi wa Kigali nose na champagne naza kunywa mujyi wa Kigali ngomba kunywa champagne mama champagne ati mugomba ku bracing ashanga sindi gusaba yuri gusaba naho yuri uri kubwira abantu ku bracing abantu bawe nanga ari gusaba ko gusaba nige ba wacisa kaguru uri muri go found bishaka ko nyine bajya kugushyiraho igisima nge ndi kubwira abantu banje imba na besinze ku mano yanjye I'm content creator kandi ndi content niyo mpamvu bona bari abanyamakuru babya bararakaje nabimye interview ngera kuri ya potluck birabababaza no kutaye wanjye mu gihugu cyanjye birabababaza nge bura nayo ikintu kibashimije ese kibashimije ni iki ngo bazishima rukubabaye abisiwe Baba bararukobishimyewe habisime ibihumbi bibiri okay thank you mukomeze mu joining bibiri twakomeze so so rero ndagira ngo mbabwire ati abantu wese nyine mwahangayikije n'ubuzima bwanjye no kuri ku Imana buri umwe wese ukunda Eric Semuhungu nanjye ndamukunda
kubicyamamare ni byiza kandi ni bibi. So iyo umaze iminsi utagaragara mu ruhame cyangwa ku mbuga nkoranyambaga bituma abagukurira jealous. Nuko njye urabizi ntanga ikiboneza mvuga sijyanye n'ibyo gushyiramo agafritas uyuje mbaza nonsense nyine ngusubiza no amakuru ngusubiza ntanga uranze urambaza ngo ese inzira igikampara ni hehe nkubwire ngo ku gikampara ngo uragenda uci Burundi hoya nkubwira ati ni gatuna nyine uraca gatuna cyangwa uce ka gitumba sindaza nkucisha hano ni straight to the point you know na bamwe yo questing a time so je menera abanyamakuru nawe bikunda kuko iyo babwije ukuri birababaza rero nicyo kintu usanga nyine ngiye mba nanga kubaha interview kuko ngewe sinkunda uburyarya nkubwiriraho bikakubabaza nyine cyangwa se uvuga ubusanga nanga gusrapping a hard one Kongor subizi ni kongora yasinya cha mu gikari so byo bina ngo bera benshi babikunda so yo mu ngasanga bira bintu byo kugira kuturave kuturaje kunyamakuru byo muri quartier bije byawe byose si suko ne nawe babwenge ati umunyamakuru wo hawe mu kinyamakuru cyanditse ngo bya mu mwaraye gute nawe ugende wicara hanga ngo mfate mikuru mvuge ati naraye gutya narariye ubukari reka si muteze kombo nako sindagera kuyo category level bagita You know, okay, we'll be missing is Dunkin' Donuts. What's up? Yeah, okay. So, Najee numva amakuru atandukanye nyine, ngo naburirengera abandi ngo nagira napfuye abandi ngo nakwinda umwuko bishize byeze kuvuga abandi ngo ndi mu bitaro meze nabe abandi ngo nagiye gukoresha plastic surgery nandi kwabya ati nshaka sina gakeneye gukoresha yes turukumva okay thank you. Nawe nyine gukoresha plastic surgery. Water, you know. So, ikindi ngo abandi ngo account zanjye za social media zabaye hacked abandi ngo ni depression ngabandi ngo ndafunzwe you know ni byinshi byagiye bivugwa pe ariko ukuri nuko nyine ibyo byose atari ko bimeze na plastic surgery nagiye gukoresha ahubwo ikintu nakoze Twitter account yanjye narayikuyeho kandi ndikuraho deactivated for 30 days then nyuma ninze kuyisubiza iti ba suspended deactivated So you were deactivated rero nango shaka kuri restoring ngigaruke again babyarangi what's now YouTube yitwa gute YouTube ni Eric Semo bifatanye ndabona abantu bamaze kugera mu 200 kuri YouTube bari bakurikiye kuri YouTube so ndabona bamwe bagiye kuri YouTube abandi bari hano okay so rero icyo nengeraho ngo mbabwire nyine nukuri abantu bagiye bavugaho ibintu bitandukanye ariko kuri na nuko ibyo byose byagiye bivugwa siko bimeze bambi no kugeza ku munsi wa none nabonye inyamakuru byinshi byaragiye binyibasira kubera ko nyine nabimye ama interview kanse bya bakanyandika inkuru badafitiye gihamya hari abantu benshi bagiye bancumika time b barajya he none I know abantu 2000 ahande gukomana Live ho 2000 ahandi 2020 ndagowe none se bino ndaza kubivamo ntago bino nza kubivamo kabisa ni hatari kwe anyway so mu nyemere gato ya mwamazi yeah so umva ese muri kugura badge aba bane 2000 byose muramwicaye hano na bari 300 ndi kubona kuri YouTube weko kuri gaha nango byoroshye umva kuri nuko rero reka mbabwize ukuri bamwe mwayavanga ubanzanye ngo ndi mageragere guhera 2023 umva mu Rwanda ni igihugu cyanjye ndi umunyarwanda amazina yanjye ni Eric Semuhungu navukiye Nyarugenge Kimisagara ndi umunyarwanda nango ndi babandi bihakana iyo bava ko baravanga utazi aba namenye yaje ngiye ndi umunyarwanda kwanjye ni umunyarwanda mwanjye ni umunyarwanda kwanjye arwani igihugu pe yari nkotanye cyane you know and I'm so proud to be Rwandan so iyo rero mwicara mu kanse bya bamwe nti muraho ngaho murasomye mwagiye mukujya mu gihe gutura mu mahanga mugasaba murabeshya kugira aba ibyangombwa kugira mu hariya ngiyewe nagiye mu mahanga kuri visa yo kwimara uyu mugabo wanjye ndi proud yo kuba mvuga uwo ndiwe you know sim faking ubuzima si faking iki nicyo kintu kibababaza you know so anyway rero ibyagiye bivugwa guhera 2017 nagiye nceceka ndabihorera ikinyamakuru cyitwa igihe cyakomeje kugenda kinkomeretse ikinyamakuru cyitwa igihe ikinyamakuru cyitwa inyarwanda ikinyamakuru televiziyo zitwa mbari TV haya yitwa TV what TV Rwanda mbari TV this my TV what umva ibintu bose benshi bagiye bavuga ibinyamakuru byinshi nibyandikira ku ma YouTube nibyo nabyandibyo muri karitsiye byose bikagenda binyandikaho nagira ngo nongere mbibutse mukuru guture mu matwi
kuko benshi nyine mwabati muri turamuvuga ati nanga zagaruka mu Rwanda turamukoma tugira ute arwaye depression ngazi yaho umva imana niyo nkuri kandi imana irankunda kandi imana irandwanira ibyo byose mu mvugaho mukagira ute bisigaye bica biza hano bigasokera aha na depression ni mutegeje kongera kubona ngire kare kare ahubwo mwega nka abantu banje mu nkunda tujye duhura mu muhanda mu nansuze bete Eric hi you know no nkuko bambi mwimisi ndi kujya hano ku mabanka yano he wahantu ndi gusaba service niki umva barabona kwakira neza bano kwagusuza bakabikora service nziza umva my godness like we say now tell and I'm boku na boku nyonyo so rero ibyo byose ukasanga rano bibabaza Eric ubuzima bayeho guys twese twari mu buryo butandukanye kandi migisha yawe n'umugisha yanjye twese biratandukanye nukagira ishyari mugenzi wawe ko ari cyagezeho n'ukuri kora witeze imbere imana izakwibuka ahubwo n'isaha itaragera you know so abo bantu bose rero ibintu bagiye bamvugaho n'ukuri ko imana na kimwe kirimo cy'ukuri ibintu byamvuzweho kesi y'ibintu byabaye muri 2022 murabizi twaraje tubivugaho tubisaba imbabazi ibintu byabaye ndanabihanirwa pe ariko ahantu arimerereye nango ibintu ari biho n'ahantu bihuriye na hano kese ko tutari no muri koti ngo wenda ngo naje ngo kwisobanura cyangwa kugira ute n'ahantu na hamwe bihuriye njyewe narindi muri Amerika bamenye narindi muri Amerika kubera ko nagiye kwimara umugabo wanjye nubwo Imana ageze ikamwisubiza ariko anytime igihe cyose ukoze any mistake cyangwa se anything gishobora utarabona ubwene gihugu kwa ibintu bya immigration byarahindutse cyane muri Amerika kwa ko natagiye as refugee na amahirwe mba mfite nk'umuntu wagiye as refugee ngiye gukora agiye kuri permanent residence ku K1 fiance visa yo kwimaria umunyamerika so umva rero amahirwe yanjye batandukanye nk'umuntu wagiye as a refugee so iyo umuntu yicaye akicara akavuga ngo bamuhaye option ubusubira igihe ku buryo urukiko rwa option yo kuvuga ngo urashaka utahanwa cyangwa urashaka tugufunga imyaka 25 nange kuvuga utukana mu cyongereza ariko se uri ufite ubwenge icyo giye utekereza gutyo Amerika ikaguha option ngo ese ngo tugucyuri wanyu cyangwa tugufunga imyaka 20 hajya 25 na soni kandi nk'abantu bamutabyumva mudasobanukiye ibintu by'amategeko n'iki ukicara ukaba ati buriye uko ari byo ni gute wafata umwana tuje imyaka y'ubukure ku ngufu ntibagufunge ntibagukatire ntibakugira ute ugasohoka kidigeme ni gute bakuvuga ngo wishe umuntu edayere umuzungu wewe uri nobody udafite n'ibyangombwa byo gutura muri Amerika by'abanyamerika byo kuvuga ati uri umunyamerika you have citizenship bakakureka ukidegembya nibabona gufunga n'abana bagenda gukoresha interview cyangwa investigation guys mugomba gufunguka mu mutwe you know hari akawudi mwize kusakaza cyane kari gusobanura ngo wiri ngo iyo mitungo ya Eric se mungu n'umugabo abantu mwe mutazi ibintu by'imitungo cyangwa mutazi ibintu byo gukora will nango nabasobanura ngo mubyumve kuko ni murinjisha abo bantu babikora batazi ibyo bintu sorry ngomba kubabwira gutyo niba wiri ivuga ngo ibitungo imitungo abantu babiri bakoze wiri abantu babiri bakavuga ati niba mwese babiri mwitabye imana kuko nawe twese tuzatura nk'imisozi kavaye wiri kavaye ati abantu babiri niba mwebwe babiri mwitabye imana icyarimwe mukitarimwe mukitaba imana hari abantu bazabasimbura bagafata ya mitungo bakamanajinga za estate zanyu ariko niba urugero bavuze ati Eric niyitaba imana wa wundi niba uzateka ingova asigarane akora iki amanajinga iyo mitungo niba wa wundi wenda urugero wabanaga na Eric Semungu ariwe witabye imana Eric Semungu niba uzasigarane iki muri kwa akora iki amanajinga imitungo none iki gihe ubisobanura gute icyo gihe ushaka umuntu ariko kubaza icyo gihe wamusobanura gute muri mwagiye mabisigiriza ngo biravirika yavuga ngo ibyo imitungo ngo afite nganza ko umugabo wapfuye cyangwa agize ute how you can explain that nuko mutazi ibintu bya wiri nyine bamwe murapfa n'amafaranga agasigara kuri banka karibwa n'abatari yavunikiye
kubera iki ntimuzi gushyiraho alternative y'umuntu ushobora kumanaginga imitungo yanyu mu gihe mutakiriho ntimuzi gukora wiru ntimuzi gukora nuza mugomba gufuka mu mutwe umugani w'abagambye ngo icara wiga the cat is on the run sekeje yarari hako se abantu mwafashe ama video bumva naje niyambari ikoti ya ese rya koti yangire sekirite tsizani koti yanjye yange guhamara sekira bariza ndo umva nema hudikange ni zeroki bakaje kufata amafoto hehe Addis Ababa Ethiopia Addis kujira kuna abantu ntaje kana gusuhuza na akagufotora mu cyaye ego hanya muri banga yo 2500 ese ko mutari kushyiraho nuza ese ko mutari kushyiraho nuza amafaranga kuri mobile money na world limited ubwo muragira ngo manze ngo kireho nimero yange haya nimero yange ni kangana mfite nimero mu Rwanda mu mobile money mugomba kungura shamba ni ndavano ndavano cyekinze kama faranga ageze na batagize hose ko ndaza kubacisha mwijisho umva nibuzi ko hey ndaza kubicaza mwiga umugani wacu ngo nokicara mu kiga umva abantu ndabona kuri YouTube bamwe ho murashagaraye hamwe mfite 2700 handi 2800 umva ntango mwicaye niko ndaza kwicaza mwiga niza ayo mana we mukicara turikare mageragere dore bambyize ariko sha muri abana babi nukuri erigana n'umuri hejuru y'amategeko nese abari mageragere mbarushiki sabantu se n'abantu bro n'abantu nk'abantu ariko rero ntimugasebanye nanga ari byiza guys ngarutse ku cyo kintu nyine cyaweyo ikintu cyaweyo abantu babikozemo drama biba drama baba dramatize anyway ibyo tubiveho so kamba gikuri agaho kunyo abantu mwavugaga rero ibintu mutazi ngiyewe ahantu narindi kubera ku itariki eshatu z'ukwa gatanu uyu munsi umwaka ni ubwo wuzuye anarindi ku itariki eshatu z'ukwa gatanu 2023 ukweho posting iraho ngaho wongeye kuregena postings wasanga ari tariki 3 z'ukwa gatanu 2023 umwaka wuzuye uyu munsi ari nabwo ari no tariki ninjiriye muri Amerika so ahantu narindi muri immigration narindi muri immigration apana byo kuvuga ibyo muvuga ngo Eric nakurikiranye ibyango byo gufata ngo abana batuje imyaka umva iwanjye si muri Ferina ababyeyi bazaga bafite abana babo ba murabazi imiryango siri Vegas ifite abana batuje imyaka 18 nibanga nani ugirenzeje iyo miryango ibi itatu so kandi abo bose nani wigeza company mwebwe mutazi gusoma bamwe batazi no gusoma mufate inkuru munyana mukayikoramo ibyanyu ntaragiye muri amarabika which is bad nuko ku imana ibintu muharabika abantu nanga ari byiza ikinyamakuru inyarwanda ikinyamakuru igihe bukicara ukavuga ngo ngiriki ngo warukukenye ngo ibyangu byo gusindisha abana si n'umwana abana mbese iwanjye ni muri creche iwanjye ari muri creche sanye na muri Dunkin Donuts sinakora akazi nkora nk'umutima bikabaza ko mveyo nkaza nkagurika amakarita y'amashampanye nk'inywera byarababazaga bambi yo ubwo rero muri abateriki ngo bayobora mucyo usuko ari nge wisabye no gutaha ariko ngiye narindi muri immigration kugira abantu mutari mu bizi narindi ibintu bya immigration n'ahantu bihuriye n'ibyo bintu bindi muvuga so ndagira ngo mbabwire ngo ibyo binyamakuru byose n'abantu mwese person mfite amano z'ama audio yanyu n'ama video yanyu nzabarega babakurikirane kuko muzi koko ngiye ndi mu gihugu kigendera ku mategeko bro ndi mu gihugu kigendera ku mategeko urwanda igihugu kigendera ku mategeko mfite proof y'ibintu byose inyarwanda zanyanditseho mwese abantu bose n'abo ba YouTube ubu hazakora ikintu cyitwa iki itegeko kuko nje nkatukana nawe cyangwa subizanya namwe naba nabagize ute naba mbaye nkamwe so kuza kuba mu Rwanda se abahaba se mbarusha iki nese mbere yuko njya muri Amerika nabaye sinabaye Uganda sinabaye South Africa nese muri Amerika niho kamara hano gomba kwicana mu gihugu cyanjye nkuba ku Rwanda nko papa wanjye yagikorera akacyuba you know so by the way gero ikintu nanishimiye hano ni ibiryo ibiryo biri organic ibiryo biryoshye hari ibiryo biri organic uzi ukuntu bihenda abenshi se babyo affording hari muri Amerika ni bangahe how many of you mwaguraga ibiryo biri organic
chetse ngiye bari waragize akasongo yuha ngenda nga hafirigeshesha tuzose nkazuzuza ibiryo bimwe bikanabura ndafite nabo kubi ari ku mutima wanje na muntu watembere iwanje ngataha inzara imwishye na muntu waje wanje ngo icyaka kimwice na muntu wanyitabaje ngo tsimufashe yabaye muri Amerika yabaye no mu Rwanda na muntu wishwe n'inzara anzi please bafafa baranzi ba Boskani baranzi fafayaji wanje I think two twice but one once deny gihozo casino azi wanje arahaza abantu benshi bazi wanje pe barahaza nagiye kuva numva ngo na gift soldier nagiye kwamuna bamwanditse mu Nyarwanda mbere yuko dukomeza mba mbumvise audio za gift sojejo yanyu herereje mwagwa mucuramye abanyarwanda mugendera mu Kigali mugafata ibintu by'inyarwanda yanditse abantu babona hariya babona je sinzi n'umuntu baha sinzi umuntu baha badge y'akazi yo kugira badafite ubunyamwuga burase ni nduba hari ziraba ngiye kanze mbanze mbaprengire kuko ngiye urabizi nzana n'amaproof mwese mwavuga ngo gift soldier siyazi sinamushipiza mukuri wa Wisconsin unuzi imumereye nawe ubukonje ameze nawe akaza ashaka fame burya ashaka kumushyira ku marayi ari umuntu utabizi aho ngaho ari umuntu utabizi mutwara kuri airport ari umuntu utabyibuka ukuntu yari ameze ntabwo mubyibuka mwese none ngo ngubwo ngo ba bakti aha mucoma wanshyize hasi bro wandirimbye inshuro nka 200 mu ndirimbo zawe nanga kuzipromotinga uhora unyuriraho kandi kuba yewe sexuality orientation yawe it's your business not my business ariko reka nkubwire warambwiye ko uba muri Kenya muri Kakuma family Kakuma camp ahantu mwari mu nzu kugira mugende muze muri America guys mutaza kwanga ngo nibasiye ngabantu bagiye muri America nk'aba refugee no I don't have anything against those people umva nuza uwo uriya muhungu nuza mucoma yayambwira ngo inshuti ze nyinshi ngo nabage agahora ambwira ibintu by'abage buri munsi si byarangiriye ngiyewe gift ejo niyo wanyibwiriye ngo gift ndenara mu boro singira aho ejo ndamuburukura abantu bari kumbwira se wa mwana wafashije ukamugira ute ubu ngubu niwe uri kugutwika kuri noza ngo nawe ngo waramufashe ngo ku ngufu umuhungu sinahise mubwira sinamubajije se we ngiyewe ngo bimeze gute ikibazo cyo nshimira Imana bari ndi kubabwira ngo nibyo yanyandikiye hano mwangira umusazi at least ni ubwa mbere ngakoranye kira kiganiro nande n'uwitwa Bakti n'uriya mucoma baramuhamagaye uriya muhungu asinda kuhakunda inzoga ngo yasinze atazi ibyo arimo ngo bamukoresha interview ngo atazi ko bari kumurikoding njye namwibaje namenye ati njye nawe wa muhungu we gift soja njye nawe dupfa iki wa muhungu aravuga ati Jerike barambeshyira batumye nkuvuga nabi ndarenga anyway ndi kubabwira se gute kandi hari proof yivugira mu ijwi rye murarize reka nze mbanze biba prayingire namubwanye noneho musigare mwumiwe muhite mukonfirima ibyo inyarwanda yanditse n'igihe murebe ukuntu dufite injiji z'abanyamwuga bidafite inoza by the way tuzakizwa ngiye mu ngubu tuzakizwa n'urukiko nzagenda bose mbareke mu Rwanda igihugu kigendera ku mategeko no one is above of the law umuntu wese uzi koko ansebya nkaba mbitse video ziwe za live ari kumvuga nabi kandi atabifitiye gihamya ube witeguye ko tuzakizwa n'urukiko n'uwasharenze ziriya video wese ube witeguye ko tuzajya mu rukiko mwaranutse muranyandagaza mumvuga nawe mwemeze ko natazagaruka mu Rwanda ni igihugu cyanjye nkoresha passport y'abanyarwanda ngo urukiko rwa Las Vegas ngo ruri kwiga niba barazamweza muri South Africa ko ariho yaturutse ngo akoreshe ibyangwa bya South Africa ngo cyangwa azamusubiza mu Rwanda uwari uri mu rukiko ninde ko nani umugize abona njya mu rukiko ko nafoto nimwe ndi mu rukiko ko na kinyamakuru I mean ko na government yigeze impostinga ko biya mwabonye kuri noza bapostinga ari nka bino binyamakuru byanu byandika ibintu bitari byambinyamwuga ninde muninde
wigeze aza mu rukiko akavuga ati Eric nge nandi mu rukiko bari gushinja gutya bagukatiye imyaka ine none sinatorotse ubutabera bwo muri Amerika kambaze mumvise ibya gift kuko uwanga amazimwe abandwa habona uwanga amazimwe abandwa habona reka mbanze mbumvishe bya gift mwiyumvire mumbabare mutega amatwi mube mushyize muri mute mwicare mu nyumvire uyu muhungu ni wejo umusibejo bakti nanoza na mucoma mutazarangira abantu batwe mu kiko vanga Eric ngo ni umugome bice bakaba ngo ngengo nango ngo uyu muhungu ngo baramusindishe ngo amufata ku ngufu mwiyumvire ibyo we avuga hano mwiyumvire ndi hano mu Rwanda sindi no muri Amerika ngo wenda ngo namutebwa cyanagize uti mwiyumvire namwe mwiyumvire akire hold on ah wow yenyine bo bari wumvisha amakuru ngo bagufunze reba dumba yise nandikira ari kumbaza namubwiye ko ntago mbiziho atari njye ngewe byongeyeho bro uzwi mikuru y'ivakari rya gift umwe mwumvise mu maudi barabizi ko turi inshuti baba bashaka ngo bazi ngo bamvanemo amakuru ariko bro njye nabo nyembaho amakuru n'ikintu na kimwe se ndabaha amakuru yiyi hari amakuru njyewe nawe ari ikibazo dufitanye ariko baba bashaka nyine amakontenti ibintu byo kugira ngo batwike bro I'm sorry niba wenda muri kiriya kiganiro ari cyo navuze wenda cyakubangamiye I'm sorry bro naho bino bintu bro nanjye ntabwo mbizi bano bantu basinze ikintu baba bashaka ariko nta muntu n'umwe nubwo yaba ameze gute wongera kuvuga ku izina ngo se muhungu mu muha amakuru ubundi se yari ayo makuru mucoma nawe nzamukorera live very soon ya uzamwiyame bro uramutipe mucoma ubundi uzarebe yari yabuze ikintu cyo gupostinga yari yabuze amakuru yose kubera ko yumvishe ngo se muhungu ngo ibiki n'ibiki ahita ikintu yatekereje cya mbere inyarwanda yanditse ngo namufashe kamamagare gift muvanemo ibintu nk'ibyo ngibyo uramutipe mane ni fake byatari nanjye nuko nyine nashatse nyine kumuraburiza kuri interview ariko kuko nyine ntabwo narinzi ibyo bashaka kumbaza ariko nanjye semuhungu bro I'm smart ntabwo napfa gusubiza ikintu ntazi ngewe ahubwo mba ndi kwidefanda mvuga ngo no ntabwo ndi umugeye ibiki ibintu nk'ibyo ngiye gukora bizi papa ni pasiteri you know nibwo nkibyara bro nyine ntabwo mbashaka ngo ibyo bintu nyine bakomeze babimvugaho ariko nta nubwo mbashaka ngo nawe bakomeze bakuvuga ntabwo mba mbishaka ko iyo bakuvuze nanjye ndababara bro semuhungu we ntabwo ubizi bro iminsi wari umaze utazi ku mihanda bro bakuvugaga cyane bashakisha amakuru aba bamwe bavuga amakuru atari yo bavuga ibitari byo you know kubera gukora amakontenti tu bashaka amaviews ibintu nk'ibyo ngibyo ngenye na karaka ni gabita ngo ni ka disikrema uriya disikrema nawe yari akwibasiye bya hatari ngiye mbikurikirana mba mbikurikirana bro ahubwo kasuku nawe yigeza kuvuga nabi kasuku niho wakurengeraga ntarumva ari no kukurengera iyo umuntu avuze ikintu cyose kibi kuri wowe kasuku kabisa ahita abijyamo ariko bari aba disikrema bano ba jihadi bro bari aba tipe bro ntabwo ari inshuti zabo magara man for real na dumba agenda yandikira mbaza ngo se muhungu bimeze gute ibintu nk'ibyo ngibyo njya musubiza nkamubwira simbizi mucoma gusa uburyo yamfatiranye ejo nakambaza ibintu mani bidafite shinge na rugero bro yani uriya mutipe mani nimbwa bya hatari abashaka kumbaza ibintu byinshi ngo se muhungu ngo yagufashe ku ngufu ibyo bintu si abizihe ngewe wigeze mfata ku ngufu ibintu abashaka kunshira mani mu bintu ntazi ahubwo n'umutipe nta nubwo nari mfite na nimero yiwe mucoma yaranyandikiye kuri instagram kuwa kabiri yari yasohoye indirimbo nshasha arangira ngo nimukorere agacarenji nyine turi kubyina umunsi wundi ukurikiye arangira ngo nimuhereze
nimero yanjye naho ubone se nyamvugana nawe ndayimuhereza mu kuyimuha rero yamamagaye ejo inzinga aramamagaye wenda ibindi ntazi mbona ahubwo amamagaye ari mu kiganiro so bro ntabwo ari njyewe mani ni mucumu uri gukora bino bintu byose ntabwo ari njyewe wasuraga ya nanjye bro byanangaje cyane kubera yuko n'ikiganiro yakoranye na bagti yaramara avuga ngo mucuma nako ngo Semuhungu he's my brother yongera navuga ngo Semuhungu ngo yansabye ngo tubonane ngo ariko njyewe ngo ndatekereza ngo ndabireka urumva bro uramutipe nanjye ndikumureba ndikumwigaho neza sinzi ikintu agushakaho bro n'igihe mani nyine bari twumvisha amakuru nyine ngo wenda ngo uri muri jero ibintu nk'ibyo ngibyo mucoma icyo gihe wari muri jero nabwo yarampamagaye kuri Instagram ashaka kumvanamo amakuru nabwo ndamubwira ngiye nta kintu na kimwe nzi cya Semuhungu ku kiri kumpamagara umbaza ibintu nk'ibyo na Dumba nabyo ahora nyandikira mbaza amakuru ya Semuhungu sinjya nyababwira nakohereza ama screenshot yose bro sinjya mbabwira ikintu cyawe cyose ni mucoma gusa ejo umva bro ukuntu bimeze sibyo umuntu wese wongera bari kumpamagara bambaza ibintu byinshi sibyo umuntu wese wongera kumpamagara ntabwo ndibwongere kwitaba umuntu nta nubwo ndibwongere kuvuga izina ryawe sibyo ya ntabwo nongera kuko ndi kubona mani byakaze tu ndi kubona bari kumpamagara abantu benshi gusa nyine njyewe Semuhungu ntabwo ndibwongere kuvuga izina ryawe nubwo ndi kuri live nubwo nakora live yanjye nubwo najya he handi ntabwo nongera kuvuga izina ryawe sibyo abantu ni abantu bavuga ibyo bashaka nanjye ndi umuntu ariko ngenda atandukanye so abo bantu bashaka kumvanamo amakuru n'ibiki n'ibiki simbizi njye narababwiye buri nshuti yanjye ntabwo nigeze mwihakana ma brother mana we umva ngewe mbaye speechless nta nicyo mfite cyo kuvuga umva murabyiyumviye ndi kubabwira ngo ni ibintu byanditse ngo ntaho bari mwari kubyemera at least abantu 300 muri hano kuri noza Instagram n'abantu 300 hano kuri live ya YouTube at least murabyiyumviye ngewe nakubiswe ni wambonye ku Nyarwanda bavuze ngo umuntu witwa Gift Soja ngo yavuze ko ngo nawe ngo bamvuje ku ngufu ndabase ibyo bivuye bahita bava ngo witwa Mucoma ngo ni witwa Bakti ngo bakoze interview ngo bahamagara uno muhungu ngo avuga ngo bamufashe ku ngufu ngo kuko afite amakesi Vegas ngo aguhamagara polisi murabyiyumviye ngiyewe yanyoje audio nka 200 hano mubashe wa muhungu we nagukoze iki kugira ngo ugendutse bya mubana murabyumviye hano byose murabyiyumviye mw'abantu so ngiyewe rero sinzaza guzura mwari munsi ko kubona ndaza nka tukana nka girute nka koma hano nka koma hakurya hoya reka twitabaza ubutabera none tuzareba ngiye mfite ama articles yose yo kunyarwanda bagiye banyandikaho igihe nama televiziyo imba ya yango ya TV bikoze bite nabira abinyamakuru byose byo muri karitsiye bya YouTube umenye ngo nge ndi mu Rwanda nzemera umva nkore hasi no hejuru ariko making king show ko umuntu wese uri kumarabika uri kunyandigisha abanyarwanda kugira anyicira izina nzabona ubutabera haru watwikiye ngo ku giti cye kuri Twitter hamfite ibyo yavuze hariya ntahantu uzafite aho uzabyihakanira uzabigira ute uzabisubiramo neza turi mu rukiko yaya nzaba suing ehe muri kunyikira izina erega nge ndi brand ubu ngubu naje mugiye kujya mu mibiraka mbamamarize brand ambassador ahubwo se hano ndabizi hari amakampani atandukanye ehe muze ndabaha discount mbamamarize mukire ku byapa aho ngaho muzaneyo companies zanyu tuzamamarize twe tufite amakount ari real apana bino bintu by'abagura bifake followers umuntu akaba afite ngo 1 million
akaba atana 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 byaza umusaruro ya county you know je te jure anyway so rero najya mbabwire ngo nango igihugu turukamo nubwo uri homosexuel nango kiri kumwe n'umugabo wawe yitabye Imana uko ugomba gusubira mu gihugu cyawe kuko nategeko riha n'aba homosexuel iri mu Rwanda uko bari abantu baba bari smart bro bagenda bagasoma amategeko basoma bill za government za parliament bakareba bati wabaga muri Uganda ni igitegeko niho riri ariko nabwe ni igihugu bwa Uganda ufite so sitwakoreza muri Uganda ko suri umunya Uganda tugomba koreza he mu Rwanda mu gihugu cyawe so nibwo nabwiye umuroya ase ndi kuburana iki bintu ndekanitahe aba no ko kuburana zatsinda hell no bara baroya rero nabo nabajura umvara umara kumwa amafaranga ntiyongera kukwereka agenda akikorera ibyiwe wabambwiye a akandika b c d e f akana umva noneho yagiye amfangira kesi avanga ngigihe umugabo yange yitaba imana avanga ibintu afite ndabati noneho yanyigiragaho umva ndabati you know what this too much ngomba kuva hano hata you know ego kumva ngo mugeze nka ariko mu 2003 ariko nangwe namwicaye anyway so rero Instagram yanjye iriho ngi murayibona ikintu nari narasibye cyonyine ni Twitter nagize deactivated other than that yes nagirose mu Rwanda nyine of course ariko ibyo bamvugaho sibyo ngerike bino ngerike biriya ngiri guys abantu mwiza amategeko cy'abantu mu mayi muri America ni gute America ko faringa ngo tugucyuri wanyu uremera gutaha iwanyu cyangwa tugufunga imyaka 25 uri giki baragufunga iyo myaka 25 straight ukayirangiza ni wahamwe n'icyo cya straight myaka 25 ukayirangiza wamara kwirangiza bakagushyira muri immigration proceedings yo kugucyura iwanyu niba mutarimo nabizi sha anyway mwatumye mfata noza deal kubera amafoto n'ibiki mwankoreye ishyano mu byamamaza hari muri State of Nevada naburaga na State of Nevada 2020 harimo amazina ya Cadet Gihozo na Shadip ujadwe nanga arimo kwa ko nanga bari bamuza ariko amafoto ya noza y'ibintu noza yoherezaga birimo hari ya Shadip ariko buryo imana ihorihoze ugira neza ukabisanga imbere wanagira nawe ukabisanga imbere kandekera so ndagira ngo nchimira abantu mwese rero 2008 mwari muri hano 2003 YouTube ndabona muriho kadufata umwanya ibazo nka bitanu ubundi mbareke ikintu ndi kurwanya inwamvu nakoze ino live gutye byiri no kurwanya karakavuyo kaba YouTuber buri kanya ngo interview ibinyamakuru byose ngo interview muzakomeze munyanikeho ibyo mushaka ngenda babwiye ngo tuzakizwa n'urukiko umuntu wese uzi koko yanyanitse hanse bya tuzitabaza urukiko ndi mu gihugu kigendera ku mategeko ndi umunyarwanda nkunda u Rwanda pe so ubwo rero ufite question ashobora kumbaza ubundi Eric inzu ehanga inzu yanjye ngo barayitwaye bambwe inzu yari yawe ngo cyangwa government irayitwaye none se kambabaza inzu yanjye na government bihurira